Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke niba duhorana umunsi kuwundi ndagushimiye cyane niba uri mushyashya ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro mbagezaho uyu munsi rero basore bafitiye ibibazo icumi mu by'ukuri biragufasha gusobanukirwa neza umukobwa bitakuvunye urumva yuko akazi kose nakarangije kuko ndaje mbahereze ibibazo bizatuma mu by'ukuri umusobanukirwa umunsi ku wundi buri kibazo ndaguhereza mu by'ukuri ndaguha impamvu ki iki kibazo ukwiye kukimubaza n'uburyo gifite akamaro kenshi cyane mu mubano wanyu umunsi ku wundi ikibazo cya nyuma cyo ni ikibazo udakwiye kwirengagiza kumubaza kubera yuko niba ushaka kugira ngo wegukane uyu mukobwa ukwiye kumubaza iki kibazo cya nyuma kugira ngo ubashe kumumenya neza umenye aho uza icyo uzakora muri make ya kugira ngo urukundo urwuzuze neza yes reka dutangire ku kibazo cya mbere so mubaze icyo kibazo uti ese iyo ubonye inshuti bwa mbere niki kintu wifuza yuko uwo muntu yakumenyaho muri make so azagusobanurira ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi bigufasha kumusobanukirwa umunsi ku wundi umenye uti yanga iki akunda iki cyangwa se yifuza yuko abana na bagenzi be muri ubu buryo ibintu byose bizagufasha cyane mu gutuma umusobanukirwa umunsi ku wundi ikibazo cya kabiri ahangaha umubaza uti ese umunsi wawe uba uhagaze gute iki kibazo ni cyiza cyane kuko bizagufasha mu gusobanukirwa nibiki ashyira imbere cyane mu buzima bwe ese akoresha igihe gute ese yaba ari umuntu w'umukozi mu by'ukuri cyangwa se yaba ari umuntu w'umunebwe kuko mu bisubizo azaguha niba ari umuntu kubyira ati biranshimisha cyane kuba nakwirirwa ndi gukora akazi nakanaka cyangwa se undakaza akakubyira ati ngewe ikinyura cyane nuko na ndinga umwanya nijyamye umunsi wose cyangwa se ndeba televiziyo so ibi bizafasha bizagufasha mu kuba wasobanukirwa uburyo akoresha igihe niba ushaka kugira ngo uyu muntu mu by'ukuri akore cyane nawe ukore cyane aha niho uzabimenyera uti ese niba ndi umuntu w'umukozi uyu muntu akaba aregeza aryama bimeze bite ese uyu muntu twakorana urabona yuko uragenda umusobanukirwa umunsi ku wundi bitewe n'ibisubizo agenda aguhereza iki kibazo cya gatatu ndagikunda cyane iyo umubajije uti ese ku munsi wa mbere igihe wambonaga ni ikihe kintu cyatumye mu by'ukuri unyiyumvamo iki ni ikibazo cyiza cyane kuko kikwereka buryo yakubonye ikintu gishobora kuba cyaramukuruye kuri wowe azagerageza akigusobanurire ahangaha wibuke ufate note uti niba yarambyi iki kintu muri makeya ngomba kugihozaho kugira ngo ya urukundo rwanjye nawe ntiruge hasi so, icyo kibazo rero ntuzibagirwe kukimubaza kuko bizagufasha cyane kumenya icyatumye agukunda birashoboka ko ari ubwo bwanwa bwawe ariyo kwafire yawe ariyo nseko yawe cyangwa se birashoboka uburyo wambara uburyo uvuga uburyo you know witwararika muri sosiyete nta wamenya icyo nicyo gisubizo azaguha kandi uzahita umenya nawe uburyo ukwiye gukomeza icyo kintu yes ikintu cya kane ahangaha wamubaza uti ni ikihe kintu gishobora kuba cyarakubayeho se cyangwa kiri kukubaho kano kanya gishobora kuba cyarahinduye ubuzima bwawe iki kibazo ni cyiza cyane kuko urashaka kugira ngo umenye uburyo ubuzima bwe buhagaze kano kanya cyangwa se mu bihe byashize aha umukobwa azifungura cyane akubwire ibintu bishobora kuba byaramubayeho muri passé cyangwa se biri kumubaho kano kanya bigufashe kumenya uti uyu muntu ahagaze gute mu buzima bwa buri munsi ashobora kuba ari guca muri difficulty nyinshi cyane udashobora kuba uri gusobanukirwa ni nayo mpamvu ugomba kumubaza iki kibazo nk'iki ngiki so ashobora kuba se yarahuye na trauma kera ari umwana so iki ni ikintu cyiza ukwiye kubaza uzamenya inkuru nyinshi zo mu bihe byashize mu bwana bwe ibintu byinshi cyane azagerageza abigusobanurire bitewe n'iki kibazo ubajije umenye uti passé yari imeze gute présent yari imeze gute ese ni gute nshobora kwitwararika ngendeye kuri iki kibazo nshobora kuba mubajije yes
Ikindi kibazo ahangaha reka tubyoroshye kubera yuko urabona yuko ari ibibazo biri serious cyane turimo turabaza. Reka twinjire muri joke, sibyo? Reka turebe yuko twatangira guseka mu kuba tugiye kubaza iki kibazo. Mubaza uti ase nakahe kantu ushobora kuba ubona nko kuri internet cyangwa se abantu bakohereje kuri WhatsApp mu by'ukuri kagusekeje cyane. Yes, cya kiganiro twa turimo tuganiraho urabona yuko tucyoroheje cyane. Uzubaje ikibazo nk'icyo ngicyo, umukobwa atangiye guseka, urabona yuko atangiye kuvuga ati oh hari akantu nabonye kuri WhatsApp, my god simbizi, cyangwa se nabonye kuri TikTok, ewana ako kantu iyo nkabonye muri makeya karansitsa cyane. Ati reka ahubwo nkwereke mbature telefone yanjye ndebe yuko nakubwira ako kantu cyangwa se nakakwereka. You know, aka kanya urabona yuko arakuzanira ibintu bishobora kuba bimushimisha, areba nko kuri internet cyangwa se you know bisa nkaho afataho umwanya iyo ashaka kugira ngo aruhutse ibitekerezo. Buri muntu wese mu by'ukuri muzi yuko agira ako gahe, yeah. Buri muntu wese agira icyo gihe. Kanje iyo mu by'ukuri mbajije nk'ako kabazo nahita nkujyana mu miziki cyangwa se nkajya mu dusimba, you know, ibyo bintu kenshi binshimisha iyo ndi kubispendingamo umwanya mbireba kuri internet. Ese wowe yaba ari iki? Ni cyo kintu nawe muri make dusangiza aho ngaho muri comments, ufata umwanya ukareba ukumva yuko biragusekeje cyane iyo ureba icyo kintu, ya reka dusaranganye mu bibazo byo kubaza umukunzi nawe umusubize aho hasi muri comment. Ikibazo kindi udakwiye kwibagiza kumubaza, wamubaza uti ariko iyo usohokanye n'umuntu cyangwa se iyo usohotse ahantu wishimiye cyane, ni kihe kintu muri make yakikunyura kuri aho hantu? Urugero ugiye kuri date cyangwa se usohokeye ahantu wifuza wumva yuko ushaka kugira ngo ujye guspendingayo umwanya wawe, ni kihe kintu kihagushimisha? Iki ni ikibazo cyiza cyane, ukwiye gufata ikaramu n'urupapuro ugatangira kwandika kuko ibyo azakubwira byose ya ahangaha turimo turacura inkota kugira ngo umunsi uzajya kuri ya date making sure yuko ibintu yakubwiye wamubajije kibazo aba ari byo uzakoresha kugira ngo bigufashe mu by'ukuri kugira umunsi mwiza, kuko azamenya yuko wateze ugutwi neza ukamwumva mu gihe yagusobanuriraga buri kintu cyose kimushimisha kuri date iri special ari yawe ndetse n'umukobwa. Yes, akandi kabazo hano wamubaza wagira uti ese ni kihe kintu gishobora kuba cyarakubayeho kikagutera isoni cyane? Iki ni ikibazo cyiza cyane abakobwa bishimira iyo babajije kuko mu by'ukuri binjira indani bakagusobanurira n'akari muri ikintu gishobora kuba cyaramubayeho mu by'ukuri na n'ubu yagitekereje yumva yuko agize isoni. Sinzi icyo azagusubiza, so ni wowe ugomba kubaza icyo kibazo kugira ngo umenye icyo kintu ni ikihe. Ikindi kibazo utakwiye kwibagirwa ahangaha ushobora kumubaza uti ni ikihe kintu ufite muri plan utekereza kuri ubu ngubu utari wakora? Urabizi yuko abakobwa tugira ibintu byinshi cyane tuba dufite muri plan kuko dukeneye kugira ngo tugere kuri icyo kintu. So wamubajije icyo kintu ni ikibazo cyiza cyane kuko bizagufasha cyane mu kumufasha kugera kuri za nzozi ashaka kugira ngo agereho. So umukobwa rero wamubajije iki kibazo bizatuma usobanukirwa ibintu ashyira imbere cyane, ibintu mu by'ukuri afitiye inyota ashaka kugira ngo agereho muri fitire. So iki kibazo rero kizagufasha cyane mu gusobanukirwa ibintu afite muri plan atari yakora, kandi ugerageze ubimufashe kugira ngo abone yuko ashyigikiwe mu by'ukuri nawe. Ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti iyo ugiye mu isoko ni kihe kintu ugura ukumva mu by'ukuri urishimye cyane? Iki ngiki ni ikibazo cyiza cyane kuko turashaka kugira ngo turebe niba uyu mukobwa mu by'ukuri azi gukoresha amafaranga, sibyo? Hari abakobwa benshi bazagusobanurira ibintu byinshi bitandukanye. So ahangaha bizagufasha kumenya uti ndifuza umukobwa uzi gusavinga cyangwa se ndifuza umukobwa uzi guspendinga. So icyo ni ikintu wowe wenyine uzahitamo. Ko hari abasore nabo bumva yuko mu by'ukuri babana n'umukobwa uzi guspendinga amafaranga
ariko abandi ugasanga bashaka babakobwa bazi gusevinga biteganyiriza ejo heza hazaza. So iki ni kibazo cyiza rero cyatuma usobanukirwa niba koko uyu mukobwa yujuje icyo kintu wowe wifuza. Ikibazo cya nyuma ahangaha udakwiye kwibagirwa kubaza umukobwa, wamubaza uti ese wumva ukunzwe mu buhe buryo. Mu gihe udasobanukiwe neza uburyo umukobwa yifuza kuba yakundwamo, mu by'ukuri iyo uri mu rukundo nawe utazi neza ibanga akoresha mu kumva yuko akunzwe kandi ari happy, so waba uri kwirukanka hari inyuma y'umuyaga mu gihe ataguhaye igisubizo. Ni byiza rero yuko ubaza iki kibazo kugira ngo ubanze usobanukirwe neza uburyo yiyumva yuko akunzwe bitewe n'uburyo abizi, kuko ni buri mukobwa wese nibanga mu by'ukuri agendana naryo azi neza ati njyewe numva nkunzwe iyo mfite umwanya n'umukunzi wanjye turi kumwe nawe gatanu kuri gatanu atansize abari iruhande rwanjye gusa. Uwundi akaza akakubwira ati njyewe nkundwa numva yuko nkunzwe iyo umpaye amafaranga kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru, nibwo buryo bwanjye nakiramo urukundo. Uwundi akaza akakubwira ati kuba nakundwa nuko mu by'ukuri waza unganiriza amagambo meza anyubaka, ibyo byonyine birahagije. Uwundi akaza akakubwira ati muri make ya kuba nkunzwe nuko ushobora kuba wankoraho ugakora ku bice runaka, ibi n'ibi nibyo binshimisha. So hari ibice bitanu ndumva narabiganiriyeho, mfite video yayo ndaza kwisiga aho hejuru kugira ngo muirebe. So hari ibice bitanu umukobwa agaragazamo yuko ashaka ko umukunda. So ndaza kubasigira iyo video kugira ngo ize kubafasha muyumve nayo kugira ngo musobanukirwe neza ikintu cya nyuma, kubera yuko kiri très important cyane mu gihe urimo urakundana n'umukobwa. So ni byiza yuko umubaza iki kibazo kugira ngo ubashe kumusobanukirwa neza, nkuko nawe ufite uburyo wumva yuko ukunzwe mu kuko ndumva ari buri muntu wese. Nawe ubwawe wavuga uti ko numva nkunzwe bitewe n'uko wampaye icyubahiro, numva nkunzwe kubera yuko wamfashe neza ahantu runaka. So ufite ibi, ufite nawe uburyo usabamo urukundo ukumva urakunzwe kandi uranyuzwe n'umukobwa, nawe agomba kubimenya ibyo byose. Ariko ibintu by'umukobwa byo yes ndabasigira video aho hejuru kugira ngo muze kwireba. Yes. So ni ibibazo rero nari mbafitiye uyu munsi, ukwiye kubaza umukobwa kugira ngo ubashe kumumenya neza mu by'ukuri bitakuvunye cyane.